dushimiye imana muri aka kanya iduhaye umwanya itwemereye kuba muri uyu mwanya kugira ngo tuganire ijambo ry'imana. Reka dutangire dusenga imana tuyiragize muri aka kanya idushoboze muri byose. Data Imana ishobora byose, mu izina rya Yesu turagushimiye, turaguhimbaje, turakunezerewe muri aka kanya. Ugize neza umwami waturindiye mu mpande twari turimo, ariko wemeye ko duhurira aha hantu kugira ngo tuvuge izina ryawe, tuvuge gukomera kwawe. Muri aka kanya rero nyemere uri hagati muri twe, ushinge ibendera ry'ubutsinzi hagati muri twe, imbaraga zo kunesha zigaragare. Ijambo ryawe tugiye kuvuga mu izina rya Yesu, Data uri hagati muri twe, ntaba ari twe ahubwo aba ari wowe. Mu izina rya Yesu Kristo uzaryumva wese azumva ari ijambo rigira aho rimukura ndetse n'aho rimugeza. Data nyungwa nyungura ku ngoma. Murakoze rero ngaho bana twe byose mu izina rya Yesu, amen. Mana mu ijuru ihabwa icyubahiro. Uyu munsi tugiye kuganira ku ijambo riri muri mu rwandiko rwa Petero wa mbere ibice bibiri, duhere ku murongo wa gatatu. Muri mu rwandiko rwa Petero wa mbere ibice bibiri umurongo wa gatatu niho tugiye gusoma. Niba mwarasogongeye mukamenya yuko umwami wacu agira neza, nimumwegere. Niwe buyezima ryanzwe n'abubatsi, ariko ku Mana ryaratoranyijwe ibiry'igiciro cyinshi. Namwe mwubakwe nk'amabuye mazima kugira ngo mube inzu y'umwuka n'ubwoko bw'abatambyi bwera bwo gutanga ibitambo by'umwuka bishimwa n'Imana kubwa Yesu Kristo. Kuko mu byanditswe harimo aya magambo ngo, dore ndashyira muri Siyoni ibuye rikomeza imfuruka ryatoranyijwe kandi ry'igiciro cyinshi, kandi uryizera ntazakorwa n'isoni. Mana mu ijuru iduhane umugisha. Dushimiye Imana kubw'iri ijambo. Mana tugire neza. Twese twaratoranyijwe, twese twarahamagawe. Imana yaraduhamagaye irangije itugabira umurimo wayo. Buri muntu wese agira umuhamagaro we. Hari uko Imana yaguhamagaye, hari uko waje bitekereza, hari uko Imana yampamagaye, hari uko naje bitekereza. Imana yaguhamagaye wumva mubwiriza butumwa kubwira ngo muri Yesu ni sawa, muri Yesu hari amahoro, muri Yesu hari umunezero, muri Yesu hari ibyishimo. Warangiza ukumva barahimbaza ngo kwa Yesu tuguwe neza, kwa Yesu byose byose ni sawa. Uza wiruka uvuga uti mbonye ahantu hari amahoro, wabonaga hanze nta mahoro ahari. Undi nawe bakamubwira ngo muri Yesu hari imigisha, muri Yesu hari amafaranga, muri Yesu hari imyambaro, iyo hageze urogo ugacya ukamererwa neza. Warangiza ukaza wumva muri Yesu ni sawa, ni neza, ukavuga uti ningerayo nzabona amafaranga naguye hanze. Uwo nawe ni uwa kabiri. Wa gatatu akumva muri Yesu hari umuryango, hari imfubyi, akumva ko nagera muri Yesu azabona umuryango, akamubwira ko hari umuryango. Rangize na waraza avuga ati abantu bari mu rusengero bose bazankunda, bose bazajya bamuhobera, bose bazajya bansura. Uwo nawo ni umuhamagaro ufite ukuntu waje utekereza. Hari undi Imana uhamagara rero ukamubwira ngo ndagushaka hariya ube inkingi yo kuzajya unkorera. Nawe akaza aje gukorera Imana nta yindi misiyo aje gukorera Imana. Imihamagaro ni myinshi, buri wese afite ukuntu yahamagawe. Mana tugire neza. Ariko ijambo rivuga ngo niba mwarasogongeye mukamenya yuko umwami wacu agira neza, nimumwegere. Niwe wiyerizima ryanzwe n'abantu, ariko ku Mana ryaratoranyijwe biba iry'igiciro cyinshi. Mana tugire neza. Imana rero muri ubu butumwa bwiza tweka ibuye turarizi. Ibuye ni ry'abantu benshi bakunda gukoreramo fondasiyo. Iyo agiye kubaka inzu abanza gutekereza ko azabanza amabuye. Amabuye iyo yashinze aba yumva inzu ye ikomeye, ariko fondasiyo ikomeye agashyiramo sima ikomeye, ariko agashyiramo n'amabuye y'amasarabwayi akomeye. Mana tugire neza. Amabuye akomeye y'amasarabwayi. Mana tugire neza. Abandi hari amabuye bita rugarika bomeka ku nzu. Iyo mabuye nayo iyo wayometse ku nzu ukayasiga verine, ubona inzu ikomeye imeze neza. Tugiye kuganira ku ibuye. Mana tugire neza. Amasomo Yesu atanga ni amasomo yo kugira ngo nuyafata neza uzave muri umuntu uzi
kwandika igitabo uzave muri umuntu usobanukiwe ibyo Yesu yakwigishije mu masomo Yesu atanga rero ndagira ngo usobanurire ngo harimo n'ibibazo harimo n'ibigeragezo iyo utahuye n'ibibazo itahuye n'ibigeragezo ntabwo n'ibitangaza by'Imana kugira ngo ikintu cyitwa igitangaza ni ukuba warabaye ukabona wowe bigeze aho ubushobozi bwawe burenga byarangiza bikaza ari ibitangaza ubona bitashobokaga icyo cyita igitangaza rero kuri iri buye avuga ngo namwe mwubakwe nk'amabuye mazima kugira ngo mube inzu y'umwuka mwubakwe nk'amabuye mazima Imana irashaka ngo ahantu hagarara ubuhagaze nk'umuntu wubatse niba uhagaze muri korali wagaye muri korali ariko ufite ikintu wubatse niba uhagaze mu madiyakoni uhagaze mu madiyakoni ariko ufite ikintu wubatse niba uri pasitori mu itorero pasitori mu itorero ariko uvuga ngo nubatse Imana nikubona ahantu uhagaze ibone wubatse koko ibone ni dayibone nahagera abone asange uri ibuye fondasiyo ikomeye cyangwa uri ibuye rikomeye mbari tugire neza hariya ngo mwubakwe mube nk'amabuye mazima rero iyo bari kubaka ndagira ngo tuganire ku rugendo rw'ibuye ibuye kugira ngo baritereke ahantu muri fondasiyo ibuye kugira ngo baritereke ahantu mu cyubakwa ese ibuye rikorwa iki ese uyu mufunda bigenza ati abafundi murabazi ibuye umufunda rikorera iki ibuye rero kugira ngo ryubakwe ntabwo rikura mu kirombe ngo narangiza rizane riteke ku nzu oya ahubwo arabanza akariconga hari icyo bita inyundo inyundo murayizi yarafata inyundo agafata na ryabye akareba uburyo bwiza akareba inda yabyo akareba ikibuno cyabyo ubwo niko ariconga niko arihangura mani tugire neza ibuye rero rimenya ingorane rizahuriramo naryo kugira ngo ryinjire mu cyubakwa rihagarare kuri fondasiyo yavuye nk'ibuye rifite ubushobozi ryahunga ariko nta bushobozi riba rifite kuko riba rigiye kubakwa mani tugire neza arangije umufundi ararifata ibuye rye yarangiza akariconga yarangiza akariconga yarangiza agakuraho ibintu biribuza kuba kuba rye bitahagarara mu cyubakwa ibuye yamara kuriconga neza yarangiza akagenda akaritereka mu cyubakwa rero ibuye niba niba barikubwira ngo namwe mwubakwe nk'amabuye mazima ukeneye nawe kubanza gucongwa kubanza gucongwa ukabanza hari ibintu ubanza gukurwaho hari ibintu Yesu abanza kugira ngo agukureho ibintu wazanye ntabwo wapfa guhagarara muri korali gusa guhagarara muri korali gusa ntabwo waza wirukanka ngo niba hari ibintu bahita bagutora mu madiyakoni oya siko bimeze ntabwo waza wirukanka ngo niba hari ibintu bitwa pasitoro ushobora no gusanga pasitoro utazi icyo ari cyo uzabanza kubyiga kugira ngo wige ubupasitoro icyo ari cyo kugira ngo wige ubudiyakoni icyo ari cyo kugira ngo wige uburirimbyi icyo ari cyo bizabanza bagucoge abantu bari bakuzi kuri igisambo uzaza uhite winjira muri kora abantu bari bakuzi kujya kuraguza no guterekera uzaza uhite ujya muri kora abantu bazi ko kwa siko na nyoko babanga bagaterekera uzaza uhite wirukanka ujya muri kora ntabwo byakunda ntabwo waza guhita ujya muri korari oya hari ibintu bibanza gukorwa Yesu arabanza akakwigisha haleluya Yesu arabanza akakwigisha Yesu arabanza akagucunga neza akagucunga neza abantu barinzi ikahu murabizi kwanganya ikahu aragenda agakuramo ibyo bita ibisambo biriya bintu bimera ku ikahu hasi bagenda bagakuraho babyita ibisambo ibisambo rero bamaze kubikuraho ikahu ziranezerwa barangiza bakazisasira ikahu zikaba neza barinze murabizi mu cyaro ikahu murazizi ukuntu bazisasira neza rero na Yesu rero ntabwo yakuvana hariya hanze akuvane muri biriya wari urimo hanze ngo narangiza ahite aguhereza umurimo hari ibintu abanza kugukoraho hari ibintu ugomba kubanza gukurwaho mani tugire neza rero nuterwa imana yaraguhamagaye ugaterwa ntukijujute cyane bivuga ngo ni mu ishuri ndimo kwiga ndimo kwiga mani ishimwe uzaba amanota meza ujye uharanira kugira ngo uzabone amanota meza amanota ashimishije amanota anejeje umuntu mugenzi wa mukristo nakubona avuga ngo ibyo byose runaka yarize runaka yarize afite ubuhamya afite ibyo twita ubuhamya afite amasomo yize yigishijwe nibarangiza nibakubona
uhagaze mu mwanya mwiza wubatse muri korali wubatse mu adirakoni wubatse mu itorero bahereze Imana icyubahiro. Haleluya! Bahereze Imana icyubahiro kuko watoye amasomo meza. Mani tugire neza, mani turengere cyane. Haravuga ngo nubwo bw'abatambyi bwera bwo gutanga ibitambo by'umwuka bishimwa n'Imana kubwa Yesu Kristo. Icyo ni kimana gushaka gutanga ibitambo by'umwuka, kuko bavuze ko iby'umwuka hari n'iby'umubiri, hari n'ibitambo by'umubiri by'abapfafa, ariko hano bavuze ibitambo by'umwuka kandi bishimwa n'Imana kubwa Yesu Kristo wagupfiriye, kubwa Yesu Kristo waguhamagaye, kubwa Yesu Kristo wakubanduye. Mane mu ijuru tugire neza. Rero ahantu uhagaze ntutekereze ko Imana itakubona. Ibyo urimo gucamo ntutekereze ko Imana itakubona. Ibyo urimo kunyuramo Imana iri kukubona, Imana iri kukwitegereza. Humura, mu gihe gikwiriye Imana izaguhagarika ahantu ishaka. Ubibuye rizima ryubatse umurimo wayo, ubibuye rizima ryubatse inzu ya Mane mu ijuru itugire neza. Mane iduhane umugisha. Reka dusenge Imana kugira ijambo, nawe ahantu uri wumve ko Imana ishaka ko wubakwa ukaba ibuye rizima, ukaba ibuye rizima. Hari abantu bagenda badafite ikintu bakora mu nzu y'Imana, hanze ni umushomeri, mu nzu y'Imana ni umushomeri. Ubura akazi gute? Ubura akazi gute? Kuvuga ngo umushomeri koko, ubura akazi hanze ukabura akazi mu nzu y'Imana? Rimwe na rimwe ugasanga noneho nubwo ashaka akazi arashaka akazi, abaza ngo wize iki, wigiye iki? Ntacyo, nta kintu yigi, ntacyo, ntiyigeze yiga mu muryango wabo, ntibiga. Ariko Yesu araguhamagara ngo ngwino, araguhamagaza ubugwaneza kugira ngo uze, wowe urushye, wowe uremerewe, ngwino wige. Uvuga ngo umushomeri ni wowe witeye umushomeri? Ntibishoboka ko waba umushomeri, kwa umushomeri hanze ukabura ubugenge, ukabura fake job, warangiza ukaba no mu nzu y'Imana ukaba umushomeri no gukoropa urusengero, kweli birakunanira. Mani tugire neza, mani turengere cyane. Rero garuka, garukira aho ngaho, garukira aho ngaho, garukira aho ngaho. Wivuga ngo nta kintu nakora Imana, ibintu ukora Imana birahari. Ufite imbaraga, ufite imbaraga wakoreshereza umurimo w'Imana. Umuryango wawe uragukenekeneye umuntu usenga, gusenga. Mani tugire neza, mani turengere cyane. Reka dusenge Imana. Data Mani ishobora zose, turagushimiye, turaguhimbaje, turakunezerewe. Shimwe kandi uhabwa icyubahiro, uri umukozi w'umuhanga, uri Imana nziza, uri Imana ishobora zose. N'ibyatsi urabisohoye, n'ibyaremye Data urabishoboye. Uyu nguyu wavuga ngo nta kazi agira, uyu nguyu wavugaga ngo ni umushomeri, reka Data ugiraho umuhagarika mu murimo wawe, reka ugiraho umuhagarika mu murimo wawe. Yaririmba, yari yakona, yakora isuku ku rusengero, yakora ibintu byinshi, yasura abarwayi, yajya muri Ecole de Dimanche agafasha abana, akazi karahari. Na ndagira ngo mwana ushoze buri muntu wese nyakuba nyagura ku ngoma wumvise iri jambo kugira ngo rimufashe kandi azagukorera atigana, mu izina rya Yesu Kristo, amen.